Ifuni ibagara ubucuti ni akarenge. Ese wowe utwumva, uwo mugani wari uwuzi? Niba wari uwuzi, uwuziho iki? Reka twiyumvire. Uko byagenda uko ariko kose, kugira ngo umuntu mujye kuba inshuti ni uko muba mwanabonanye, ni uko mugenderana, ni uko musurana. Nk'ubu ngubu ni ubwa mbere, wenda nshobora kuba ngeze ubwa mbere ahantu, ariko nyirizina nkabona amasura y'abantu agiye atandukanye. Abo bantu sinavuga ko turi inshuti, dore ko nta n'amazina, nta muntu n'umwe waba uzi izina ry'undi. Ariko uko iminsi igenda yicuma, twibwirana, dusurana, buri umwe agira ikibazo cyangwa se buri umwe agira ibirori runaka, agira urubanza runaka, tukagenderanira, hanyuma niba ari ikibazo tugafatanya kugikemura, niba hari bukwe tukagenderanira, nkagusura cyangwa se nkagutura, nkagutwerera. Icyo gihe rero uwo mugani nicyo ushatse kuvuga, kubera yuko niba ntahagurutse mu rugo ngo nze nkusure cyangwa se nze nkurebe, nta nubwo tuzanamenyana. Ubwo bucuti rero buturuka ku kuko umuntu yagendereye undi, bakamenyana, bakaganira. Ni naho hazava ko ningira ikibazo nzitabaza wa muntu, kuko sinakitabaza umuntu ntanazi. Iyo ushaka kubagara imyaka, ni ukuvuga ngo ukoresha agasuka gato kari butume itayirandura. Ako rero niko bita ifuni. Noneho rero uyikoresha mu rwego rwo kugira ngo ubagare ya myaka, ubashe kuyikuza, ibashe gukura, imererwe neza. Niyo mpamvu ukoresha ka gasuka gato. Iyo rero niyo funi. Noneho rero nitubijyanisha n'umugani, ifuni ibagara ubushuti ni akarenge, ni ukuvuga ngo ubushuti cya mbere ni urukundo. Ni urukundo. Kugira ngo rero jyewe nkundane nawe, menye ko urukundo ruhari kandi rufite ingufu, ni uko tugomba gusurana. Akarenge twese turakazi, kari aka dukoresha ni ikirenge. Ikirenge ugikoresha ugenda. Uragiye rero, ugiye gusura ya nshuti yawe, ukoresheje niyo ya funi. Noneho ukoresheje ubagara bwa bushuti ufitanye na mugenzi wawe. Ubucuti hari ibyo umuntu aba agomba kwitwararika. Hari uburyo ubungabunga ubucuti. Hari igihe uzatongana cyangwa se ntiwumvikane n'umushuti wawe, ariko haba hari isuku ugomba gukoresha. Ubwo ndavuga mu buryo ugomba kubungabunga mugenzi wawe kugira ngo bwa bucuti koko bushinge imizi. Bugaruke bugire ihame.